ukajunchi unesha agaciro muci ntege s'il vous plaît ndagusabye mu burenganzira ufite bwo kuvuga uko mitekereza wagiye ukabaza ukwemera ukwemera uko mwiho abakobwa bafite ubushyuhe ngo muri Dubai muri leta zunze ubumwe za Amerika ngavuga nkandi none iyi ni hakika impya ese wowe iki cyumweru cyawe cyagenze gite aha dufite dore imbogo na kanyombe ese bo batingwa iki none se aka niba hera kuwa mbere anwe inzoga akirwa kukabari ntiyoge nkanjye nkirwa mu rugo nka koropa nka mesa nkagira gute nkita urumva uzangereranya nawe sha umuntu wanutse kazakubaho oya mujye murasane oya babate ya peti nibyo ngibyo ariko ubundi yababaje kwa nde banungunitse turabakobwa babatambye twebwe urumva none wanungunutse gute niba narakubwiye ngo sindi isugi ni waje ngusugura usange ntarije ndagusange se wawe urwakuba abakuba hatubu bahe ntago ngana nawe uru musaza ubwo rero ubugomba kutugomba kukuba kigicenzi kirambwe ngo umusaza waramushaka Ni wa mushi hafite. Ushize wajiwe arakwangira kujya mu byumba. Kwihoresha. Ufitibere. Wararinda ki? Wowe wararinda. Ufitibere nyiri. Urabona yakayambira iki nge Valentine? Hindura page. Na mafaranga ya guhoma. Sera mimi show ze. Sera mimi show ze. Ubwo yaka na dore mbogo kumwe na kanyombyo babare muri ibyo Bruce Melody we yararimo akundwa kaza umugore we burya ngo amwita n'umwana di ese ibi ni ibiki camera phone sawa nawe katsindwa bye iyi junyemera Ukuhe Ukuhe bye Nana uyu mwana mwamwemera Tabero uri kuvuga ze n'umugore wawe koko Erega buri n'umwemera fo Umugore wange tumaranye imyaka 10 Muri iyo myaka 10 rero tuba twaranyuze mu bintu byose abantu banyuramo Ngiye kuvuga ku buzima bwo rugo rwanjye Guru kiba kimubwira ko gatsirwa ngo genda. Ngo bose ngo cyambere na mbere biragoye kuba nahamagara umuntu ngwaze ngo jenge nze mu bujuju. Njye nahuye na Bruce Melody muri 2017. Azanywe no mu mushuti wanjye witwa Omari the best mari niwe wamuzanye imari yamaze iminsi ambwira ati Bruce ndashaka kureba agire ikintu cyangwa bibiri akubaza kwigiraho even before that narabwiye Omari ko I personally love Bruce Melody I'm a big fan nanabivuze inshuro ngira ngo n'abanyamakuru barabizi ubugiye mbyandike bajye babikoraho inkuru so abimbaza I was okay with it and then dushaka kumwanya aza kundeba I think that was the first time it cracked was a one on one and then ibindi bihe birapasa ubwo nshatse kwita nsimbuka nkajya ku kibazo ntabwo biragoye ko wa uhamagara umuntu kugyangaje umujuju so now if it happened I apologize Bruce ahari ambabarire sinzi kamera narebe yariyo ariko ambabarire niba namuhamagaye aka nibaza ko ashobora kuba yaraje nkunda PlayStation that's true ashobora kuba yaraje no ashobora kuba yaraje njye na zizu twatangiye shampiyona tugomba kurangiza gusa ubwo ndiho ndashobora kugereranya icyabaye kuko ntabwo nakibuka neza ariko ashobora kuba iyo yaraje twatangiye shampiyona igomba kurangira but also thinking ko ari cool enough kuba yanyihanganira nkayirangiza nkamusangayo it was never agasuzuguro mu bintu kwivuga biragoye ariko mu bintu nzi ntagira ntabwo nsuzugura
byiyumviye namwe rwose ko The Ben amuhaye ukuri kose ko nta gasuzuguro agira twakomeje no kusabe wa isimbi arimo arateka imitwe ko ari cyo kizabe ungisa gashino kanyira se nzi tabisika umuteka mitwe wewe wo bika mabera nyina uziro umuntu umujyana mbawe mukuru wewe no bita arine gahongayire arine gahongayire bro aho leo rwose yo yari igenda imera nk'uwo mugabo muri kureba ubwo nagenekereje kugira ngo mbashe kubibumvisha ibyabaye ejo kuri leo namwe murabizi naho ngo kwa Brianne ho byifashe bite nyambati ingurube irabwera Brianne we yabashijwe ati ese inka ko yabira ihene igahebeba intama igatama ingurube igiriki arangije n'umutima mwiza ati ingurube iricecekera kwa gato ya Bria inka irabira imbwa iramoka sibyo ihene irahebe none ugiye kumaza ingurube ikora iki ingurube ikora iki Eba yicecece. Nage mbira. Sibe yifite ya nubwo buri. Ko inka yabira. Ihene ikagira gutarya. Igahebe. Ingurube igirite. Eh? Inza na komvise kibazo ingurube igirite. Nese ihe ingurube si givuga ko hore. Intare ratontoma. Ingurube yigirite. Ese ubwo ingurube igira gute? Babwira bwera bwera none se. Naho nyakiso atiki ngira ngo muramubona yari yanezerewe ese ubundi mwebwe muzi nyakiso ari muzi ko azi no kubyinara nge byantunguye cyane ari kuzi kuba uri ku kazi atari ukufite ubushobozi cyangwa diplome ngo ari ukufite igitsina za serivisi mbi mubona tubona zishingiye kuba ko zibangajwe kubera ibitsina kandi ubumenyi aba bagabo bamwe mu bo dufite batagira isoni barongora kubwa ingengo y'imari ya leta umwana w'umukobwa avuka ku myaka 21 yagera agatangira gutekereza umugabo ugomba kumushaka umusore w'imyaka 21 agatangira kwibaza aho azakura ikibanza cyo kubaka inzu ese abakore kuki mwumva kubaho kwanyu kugomba kuba gushingiye ku mugabo